ati kumhambu tuhari, kumhambu Rwanda Media Union, Rwanda Media Union ya kote. Ari dushinga uyu muryango nkuko bigarutseho ngira ku perezida yibuze none kubigarukaho yari yuze kutubwira kugira sitati yacu ariko twabyawe n'abantu bitwa Kotra Rwanda. Kotra Rwanda yaraduhuguye yarangije ibitekerezo ati abanyamakuru ntimukwiye kumenya kwirwanira uburenganzira bwanyu. So duhita dufata ibitekerezo rero hano muri 2023 niba nibuka neza kuvuga leta dutangire turebe ko twabonana tugize twamera nk'abandi tugakora mu buryo bwiza mu buryo busukuye ariko ntabwo byoroshye kubera impamvu nyinshi tuziranye n'abanyamakuru arizo twahereye bariko tuvuga ngo uwatangira gahoro gahoro agakurira ibintu twaza byibuze abo tuzara itangazamakuru abazaza nyuma yacu byibuze bazakorere mu risiki wasiyo nziza bavuga imishahara babona amakontra ku kazi. Icyo twifuza rero guhindura ubundi mu by'ukuri urumva turabizi ko nkuko narimaze kubivuga ko dukorera muri situasiyo aho abanyamakuru batagira kontra abanyamakuru batagira ubwishingizi aho abanyamakuru mu by'ukuri rimwe na rimwe batubashywe bakora umurimo bakorera umuntu ugasangana n'amusuzugura cyangwa bakurukana nyine biriya batubwiye mu by'ukuri bihonyora uburenganzira bw'umunyamakuru murabizi ko tuba dukunda kubigaragaho cyane ngo turi abakene nubwo bamwe batabyumva ariko muri sekita ya midiya mu Rwanda harimo amafaranga make cyane kandi kugira ngo ubeho kugira ngo ukore muri situasiyo nziza cyane cyane twe abanyamakuru dukwiye kubera urugero abandi bantu tugomba kuba dufite byibuze amafaranga umuntu ashobora guhemba abakozi hanyuma tugarukamo kuba abanyamakuru badahembwa akenshi muzi ko bituma rimwe na rimwe tugira ibibazo bya corruption ugasanga kubera ko udahembwa twajya gushaka ka kantu kisumbuyeho katari igiti ka kantu kisumbuyeho kuri igiti ugasanga ni ibintu dutura mu bibazo by'imanza bya buri munsi cyangwa duhora mu rwikekwe cyangwa na sosiyete ikadutwara uwo abanyamakuru bajya ruswa ariko impamvu nyamukuru ari ukubera ko tudakorera muri situasiyo nziza. Iriya tegeko rihangane ryasimbuwe n'iri bamaze kutusobanuriraho ni 36 2011 yo kuwa 28/2019 nyine rigenga umurimo ibundi rivuga neza mu by'ukuri uburenganzira bw'umukozi ndetse uburenganzira bw'umukozi n'inshingano z'umukoresha rero risobanura neza ariko twebwe abanyamakuru uko tubizi hamwe na hamwe ntabwo ari hose ariko hamwe na hamwe usanga batubaha igihe rya tegeko cyangwa batanaryitayeho. Icyo rero twebwe nka Rwanda Media Union ubundi twifuza kugeraho ni ukugira ngo abanyamakuru bumve uburenganzira bwabo basobanure uburenganzira bwabo nubwo wenda ari umuyobozi uvuze ku itegeko rigenga umurimo gusa ariko hari n'ubundi uburenganzira wenda akagarutseho cyane kubera umwanya mutoya ariko twebwe tugamije ni ukugira ngo step by step abanyamakuru bagende ku uburenganzira bwabo mu gihe bakora mu kazi byibuze ubuvuzi kabone nubwo ari urugendo kugira ngo ibintu byose bibe neza ko tubyifuza ariko byibuze ubuzi bw'amategeko ampa iki anyemerera iki anyemerera noneho ikindi twifuza ni uko abanyamakuru byibuze kugera kuri 25% by'umubare wari dufite tubabonye muri iki gihe ubundi aka expectations twe twavuze ngo byibuze mu mezi ane twihaye amezi ane abanyamakuru byose 25% dufite bakaba babinga Rwanda Media Union byadufasha kugira ngo tujye dushyira ibitekerezo hamwe twumve ibintu bimwe byadufashe gukemura ibibazo dufite noneho ikindi twifuza gukora ni uko abanyamakuru twakora akantu kitwa rimwe na rimwe andi mashyirahamwe ajya abikora akantu kitwa roundtable abanyamakuru bagahura hato na hato bakaganira batari ku bundi harabura iki bigenda gute rimwe na rimwe uko tugenda tuganira ku bibazo byacu tubasha kubyumva ababizi neza abazi uburenganzira basobanurira abanyamakuru bagenzi babo dusobanurira abandi bituma byibuze bizagira igihe tukagera ku rwego ko dushobora guhangana n'ibibazo dufite noneho ikindi ni uko mu gihe tuzaba turi muri union yacu tubasha tumaze gusobanurira abanyamakuru kuba byibuze ababashije kubona akazi bazahabwe na kontra kubera ko dufite ikibazo cyacu n'indwa amakontra batubwiye ko hari verbal na etide ariko byanze byibuze uba ufite kontra uvuga ngo ndifite stability atari bya bindi umuntu akumva kuri radiyo nanone nkuko babitubwiye ejo ukumva ku yindi nk'aho wa mugana utagira umukoresha
n'a pas de mu Rwanda dufite ubudasa abantu bagomba kugira impungenge z'ibindi twemera ko
niba cyose kiba gishobora kukivuga ariko tukagira ubwo tukivugiramo tukagira abo tukibwira tutagombye guteza ibibazo ikindi ni lack of budget aho bayita murabizi rimwe rimwe tuba dufite ama activite menshi umuntu agomba gukora nk'iyi nama ubwabyo ni biba bigoye cyane kugira ngo byibuze ubone n'amafaranga ya sare nko tukaba tugera muri sare byibuze nini ituma wumva ituma ariko rimwe na rimwe yakwiruka ubona nyine ntabwo ugenda neza ibyo duteganya rero gushyira mu bikorwa ni amanama ni inama zitandukanye dushobora twifuza gukorana n'abayobozi b'ibinyamakuru cyane cyane kugira ngo ibi bintu byacu bishoboke ni uko abayobozi b'itangazamakuru babigiramo uruhare batabigizemo uruhare rwose tukaba twibeshya ntabwo twabigeraho abayobozi b'itangazamakuru batabyumvise ngo babemerere abanyamakuru babe furi babe bafite ubahagarariye mwabyumvise ko umuyobozi ushinzwe umuyobozi w'umurimo inspector yatubwiye ko buri kigo ubundi cyakaba gifite intumwa z'abakozi mu gihe ari ikibazo cyabaye mu kazi runaka muri organization runaka ntabwo ari ngombwa ko nibyo bize bikora amagi bagenda nka buri twatoye n'intumwa yose ngo tuvugire dufite ibibazo ibiri ibi bintu rero ubundi ni byiza cyane ariko rimwe na rimwe nyine kubera bya bintu twavuze by'akahise k'amasindika usanga abayobozi b'itangazamakuru bafite akangororwa batabyumva neza hanyuma nyine twifuza gukorana amanama n'abayobozi partners n'abantu bo muri guverinoma byensire abanyamategeko kubera ko akenshi usanga ibintu bihura n'abantu b'abanyamategeko kuko ni uburenganzira nyine hanyuma kugira ngo twubake union ifite next muri proje yacu dufitemo partners ariyo ARG kugira ngo ARG ikombayininga abanyamakuru bose turabakeneye rero kugira ngo nabo bumve ibi bintu cyane cyane ko mu by'ukuri ARG ibashije kubyumva nayo ikabibwira abanyamakuru kubera ko ARG yabaye nk'ikintu kigali cyane ibuze abayobozi b'itangazamakuru ahinduza ba editors n'abandi bantu batandukanye ariko twebwe turafokasinga gusa ku bayumve ko ubwo burenganzira bufite ARG rero yadufasha cyane hari One Editors Forum nayo ni turakeneye kubera ko akenshi baba begeranye n'ubuyobozi bw'ibitangazamakuru bashobora kudufasha cyane muri mobilisation afemu na ba badamu ryango bibyo yanabyerekanye ahangaha kusapotinga nabo baradufasha cyane deja bo bakunda no kumbaza batari ko ya union yanyu bimeze gute mu by'ukuri ndabimushimira cyane kubera ko agira umwanya yara yumvise union agira n'impamvu yo gushaka kwerekana ko byibuze ibyo bintu koko ari ikintu cyiza hari pax press murabazi mwese nabo turabakenera buri munsi kugira ngo badufashe cyane cyane ko nabo bakunda no gukora nka raporo yagutse agaragaza ishusho y'itangazamakuru hari media high council kugira ngo bari banatwemere ko bari buze kuza kumva impamvu duhari cyane cyane ko imyaka yose yashize ntabwo twari active cyane ariko impamvu y'ibibazo byo kuba always mu buryo bw'imikorere budget ntatwagarutseho RGB kabone n'ubwo RGB atariyo iri ubuzima gatozi ariko ni nk'aho nayo ifite akaguru kanini mu itangazamakuru cyangwa ikirenge kinini niba ariko nabivuga rero byaza bikunze aba bantu bose turabakeneye nka patina bacu hari kontrafu rwanda yanaduteye inkunga nini cyane muri iki gikorwa turabashimiye bari muri kontrafu nabwo buri munsi batugira inama ndetse iyo umwe mu mamambure wacu agize ikibazo turabitabaza bakintervena kabone n'ubwo rimwe na rimwe biba binagoye ku bijyanye n'itangazamakuru ariko mu by'ukuri barahari baduha umwanya abavoka babo batugira inama mbese baradufasha cyane mu buzima bwa buri munsi umwanzuro ni uko cyangwa icyo umuntu yavuga ni uko nyine ngo mu itangazamakuru harimo ibibazo byinshi cyane tugarutseho ibindi musanzwe munazi ntiriwe njya mu kujya ku mwanya mutari mutoya ariko igihari ni uko iyi kumbure ushobora gutangiramo ibitekerezo tukumva ikintu umuntu yakora kugira ngo ubuzima bw'itangazamakuru bugaruke ariko icyo tubasaba ni uko nta mbaraga zanyu dufite nta bintu twabishobora tutabafite ngo mubyumve ngo mubidufashe buri muntu wese atange imbaraga ze ko abishoboye buri wese anabyumvikanisha ahandi abandi bumve ngo union y'abanyamakuru koko ibaho igamije guhesha umuntu w'umunyamakuru icyubahiro kubera ko iyo ukorera muri situwasiyo mbi nta cyubahiro ushobora kugira rero ndagira ngo mubwire ngo
iyo mpamvu tuvuga ngo byo twabishobora dushyize hamwe ndabashimiye.